dufite umuyobozi ubu ngubu werekanye ibikorwa, waciye ruswa, iterambere rirahari riragaragara. Ibigo nka za FMI na za Banque Mondiale zifite statistiques, zifite imibare, zirabivuga. Umuyobozi uduhesha ishema n'agaciro nk'umunyarwanda, kubona nk'abasirikare b'u Rwanda ni urugero, bajya mu bindi bihugu kubungabunga umutekano, bahagera bakaba icyitegererezo mu bandi basirikare ba Nations Unies bahasanze. Ibyo byose ni bose barebera kuri modeli bafite, ari we nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iyo urebye iyi myaka makumyabiri tuvuyemo, kuko muri 1994 yari afite imyaka yanjye mfite ubu, yari umujene. N'ubu ngubu aracyari umujene, ariko icyo gihe yari afite imyaka nk'iyo dufite ubu. Yari afite challenge yo kuba umuperezida ugiye kongera gutuma Abanyarwanda mu mateka mabi bari bavuyemo bongera bakabana. Yaragiye gutuma yaragiye umuperezida wagombaga gukora ku buryo abo Banyarwanda babana kandi n'igihugu kigatera imbere. Ibyo bintu byombi yarabikoze 10 sur 10, kuko ubu nta muntu ukizira ubwoko bwe ngo ugende mu muhanda ngo bagukubite urushyi ngo kubera ko usa gutya cyangwa usa gutya cyangwa ukomoka aha cyangwa uvuye muri iyi region. Ibyo byose ibyo ni amateka abana bacu bumva twe tubabwira, ariko bo ntabyo bazi, ahubwo ni ibintu byabayeho. Hari ikintu cyitwa umutekano. Umutekano burya iyo uwufite nibwo utamenya valeri yawo, kuko umutekano ni ikintu gikomeye cyane. Umutekano dufite mu Rwanda ntabwo ari ikintu cyahozeho. Ni ivuye muri kawo, twari muri kawo, none ubu ngubu umutekano urahari. Abanyarwanda bari mu hanze barabashishikariza bose gutaha, nta munyarwanda uhejwe mu gihugu cye, bose barabashishikariza mutahe mwubake igihugu cyanyu, mukoremo ibikorwa, mwiteze imbere kandi mwiheshe agaciro nk'Abanyarwanda. Izo challenges zose n'ibindi ntarondora, kuko ibyo yakoze byinshi byiza birahari, ni byinshi ni byinshi. Ntabwo ibikorwa igihugu cyakoze imyaka makumyabiri keretse dufashe umunsi wose, ariko ibyo by'ingenzi ni kongera gutuma Abanyarwanda bari bavuye mu mateka mabi banyuzemo bongera bakabana kandi bagafatana amaboko bagateza igihugu cyabo imbere, bakihesha n'ishema n'agaciro imbere ya isi yose. Iki kintu yaragishoboye. Noneho igihe ubungubu yaragezemo, mu by'ukuri niyo myaka noneho yo kuvuga ngo igihugu yaramaze kugistabiliza, yaramaze kugiha ni nk'umushoferi wa w'indege amaze kuyihereza vitesse de croisiere. Ntabwo rero wamaze guhereza vitesse de croisiere ikintu ngo haza undi ngo abisenye, ntabwo icyo kintu tukifuza. Na nubwo twumva nta nubwo mu myumvire yacu twumva ko kinashoboka, nicyo kurwa mbese tugomba Abanyarwanda muri rusange, niyo tuganiriye hano hanze bose iyo babwiye ibikorwa bya nyakubahwa Perezida wa Paul Kagame barabibona, birigaragaza. Ibikorwa ntabwo ari ngombwa ngo ukore teori nyinshi, birigaragaza. Iterambere rirahari, umubano w'Abanyarwanda uragaragara, urahari. Amaraporo ya za Nations Unies ba FMI na za BAD, iterambere rirahari. Aba investisseurs étrangers barahari, baragaragara.
ibyo bikorwa ni ikintu gikomeye cyane, ni amahirwe twagize yo kuba twaragize umuperezida nk'uwo dufite ubu, kuko twashoboraga gukomeza tukarwana, bakongera bagakomeza bagatemana etc etc, ugasanga n'ubundi u Rwanda ni igihugu cy'amafuti gitereye. Ariko noneho ubu ngubu u Rwanda ni igihugu cy'icyitegererezo. None njyewe ahubwo ubu ngubu uyu munsi rero ibyo bikorwa byose namaze kubarondorera, ubu ngubu nibwo turamukeneye kugira ngo akomeze atubere umulida yabaye, kuko afite leadership. Ni umuntu uri special, iyo umubonye niyo wumvise avuga tu sens que ari umuntu qui a un bon fond, il a un bon fond, ke ari umuntu ukunda u Rwanda, agakunda n'abanyarwanda, uwanga akarengane akari